ari kandi zifite namenye umwe yabonye ari nto yari nini zira nta mugambi numwe wakoresha kugira ngo zituze mushobokane bisaba kugira ngo mube muri mu gikorwa muhuriyeho nyine nazo badufitanye gahundimo n'izindi zose zigenda atari ziriya zonyine Awo ye yanduma yapfa. Wabonye wabonyiriya iriya na natamiraga ukuntu yamfuhiraga ikagere ikanya ikamanura ibizi. Bura naside yivagamo yari maze kuyuzuramo. Eh ntanzo kigomba kundya. Bundi cyuye cyanje nkimara kugera muri zo zumva ari ndi mugenzi wazo ni bisanzwe. Kuko ntago yakuma icyuye cy'umuntu ngo ituze. Inyinshi nizo dukurura mu barozi babarogesha bafite baracishije ziriya inyinshi sizanye nizo kino tubambura yiyita sekuru w'abakurambere n'umugabo utuye mu majyepfo y'u Rwanda ari gukora ibintu bidasanzwe azwiho kuba atunze inzoka nyinshi iwe mu rugo kurana n'izi nzoka ndetse avugana nazo zikamwumvira ndetse ntizigire icyo zimutwara mu gihe inzoka zizwiho kuba inyamaswa z'inkazi ndetse zigira amahane zikagira n'ubumara bubi cyane bwica uwo ari we wese urumwe nazo avuga ko afite imbaraga zidasanzwe yarazwe ziturutse mu gisekuru kiwabo eh nkuko bisanzwe ndi karekezi rya mukuru sekuru w'abakurambere ndetse n'imiterekero y'abapfumu asanzwe akora n'ubundi ibintu bidasanzwe kuko ubwa mbere Afrimax imusura yagwishije imvura ku manywa y'ihangu izuba riva biradutangaza cyane abari aho bose barumirwa ukagabanya imvura eh kabiretseho ubigenza gute tashaka kwigabanuka urabona ko yiyongereye yabyara ikibazo Ibi bintu birashoboka mu byukuri ku bakora cyane Afrimax TV. Icyo kintu cyo kwambara ni igice. Iri ni ikamba. Ikamba? Eh. Eh. Kizane ni saka. Wayumvise? For real. Imvura yaji. Wabigenje gute? Nago bibonye? Eh. Yego. Kiri kuri rampinga ndayubika. Imvura isije. Urayibona? Wapi? Nago iri bwongeye kugaruka. Oya ni garuka irabara amahane buriya turahita tuyihunga. Imagine ibi bintu birashoboka kweri? Nyuma kugusha imvura benshi muri baraho baturanye nawe batubwiye ko atunze n'inzoka mu rugi we ariko icyo gihe yanze kuzitwereka. Ariko se nanone rino hembe ryishira nkoko ntibarituma umwana w'umuntu nawe reka mugaragura. Ibi byatumye dufata undi mwanya wo kujya kumureba kugira ngo turebe izo nzoka atunze niba kuko zihari. Nubwo yatuguye cyane kuri uwo munsi ndetse atabyumva kugeza ubwo ashaka no kuziduterereza tugakizwa n'amaguru yaje kuva kwizima yemera ko tuganira ubundi atwereka inzoka imwe muri nyinshi atunze nk'uko abivuga ndetse agaragaza uburyo we n'inzoka ze bakorana kandi bagahuza bitewe n'ibintu yakoraga n'iy'inzoka harimo kuyifata mu ntoki kuyishyira ku mutwe kayambara nk'ingofero kuyishyira imbere mu myenda yambaye ndetse n'ibindi kandi ntigira icyo imutwara imyaka mfite birangana kuko nabyirukiye mu gisekuru cyanjye nsanga ari abanyembaraga ari abahigi bakomeye buriya nta n'uruhungira rw'uno munsi ntawe ino leta nago itwemerera sina leta y'isi yose si twemerera kujya gasimba twica impamvu rana bira bitungwa mba mifite ari bizima kuri iyi nshuro ubwo twasubiragayo yadukoreye ibidasanzwe noneho
ubwo yatubwiraga ko ubusanzwe iyo ari kuruhuka aba ari kumwe n'inzoka ze bafata amahumbezi ari nako zimwongerera imbaraga nawe aziganiriza ndetse zimuhereza ubutumwa bw'ahaba yazitumye hatandukanye. Njyewe uko bisanzwe ngiye kuruhuka mu gihe kitari cyo kuryama, kuri uyu mugabo aryama saa sita, nirose inzoka zirenga ijana, izindi ziba zagiye mu mikorere intoya n'inini, ako mwaje musanga harimo imwe yasigaye ku izamu ihari nini, ako zira nazo mwabonye amahane yazo ni menshi. Ziranzoka zinyara kuriya? Yego. Bazikuye? Ziranzoka nizo mu gikurambere ni mu gisekuru. Turabyuka tukazisanga zasuriranye izindi zaje, ntazo tujya guhiga situzihiga. Ni kuriya mbega zaba zihari zaba zidahari igihe cyose ziraboneka. Nabonye ari nyinshi cyane ariko zikiri ntoya, wenda umuntu ashobora kwibaza iriya nini niyo zaturutseho? Oya, iriya nini ntabwo ariyo zaturutseho, hari iyindi yindi y'umukara y'amabara ajya kuba umukaramo, ntabwo nyina ari iriya. Yatweruriye ndetse atubwira ko afite inzoka nyinshi ndetse yemera kutwereka aho ziba no kutwereka zimwe muri zo. Nibo wiyorosa mbega cyane rwose, bakakurinda ibitero se bituruka hano? Ibitero bituruka hirya no hino, barabindinda buba bibiri mwaha ko mbona n'ibitaka gusese. Oya, abahungu banjye ntabwo bababona, ntabwo uburenganzira barimo. Ndetse harimo n'abakuze cyane bo baba batembereye bagiye mu mikorere, ariko harimo umwe uburinzi abahungu basigayemo bato. Harambo n'ibintu byinshi cyane hariya. Twajyanyeyo arahatwereka imwe ku yindi, harimo izikiri nto nyinshi zisaga 200 n'izindi nkuru, avuga ko inyinshi aba yazitumye ahantu hatandukanye. Yaba jyewe, bagenzi banjye twari kumwe ndetse n'abandi bari baje kureba ibyo umugabo akora, twese twatunguwe no kubona afata inzoka zirenga 200 zose akazisuka ku mubiri we nta kibazo na gito afite. Twarushijeho kumirwa ubwo yafataga za nzoka zikiri nto ubundi akazitamira mu kanwa ke. Benshi mu bari bahari bahise bacira ku kanya, bose bikangaga ko ari bo zigeze mu kanwa. Yongeye gutungura abantu ubwo yafataga inzoka nini muri zo akayitamira umutwe wose arayisoma ndetse bagahuza ururimi. Abari aho bose bari bumiwe bacejetse, bimwe bakunze kuvuga ngo Imana iratambutse. Uwo wakoragaho wese yasimbukaga bitewe n'ubwoba buri wese yari afite, yikanga ko ari inzoka imugezeho. Bitewe n'ubwinshi bwazo, buri wese yikanga ko aho ageze hose cyangwa ahakandagiye ari buhure nayo. Inzoka yayifataga akayisoma ndetse akayicira isiri, igasohora karimi bakagahuza ndetse atamira ubumara bwayo, ariko nta kintu na kimwe yigeze aba. Ibintu avuga ko ari imbaraga yakuye mu basekuru b'iwabo. Hanyuma rero kuriya uvuga ngo uraziyorosa uri kuruhuka, ubundi uruhuka ryari rigenze gute? Kuziyorosa byo ni muhango ki? Bivuze iki cyangwa bisobanuye iki? Buriya bavuga ko ugiye mu mbeho ushobora kwiyorosa, bakavuga ko nanone iyo ugiye ahantu nko mu nzuki guhakora wambara isarubeti, ura ni umwambaro umporoteje kuko nawe kuya ubimenye naryamye zindiho. Ukaza ukankoraho wamenye ibyo ari byo, wacisha intoki hagati y'amaboko hagati yaho ziri ukankoraho. Uri kwirinda? Buriya ni ubwirinzi cyane, kuko mu gihe zindiho ari nyinshi nta hantu umwanzi amenera, haba ari ibyo bohereza yaba ari ibyo twafashe tuvura abantu. Noneho ubwo nabyita ko umeze nk'uri kwisubizamo imbaraga cyangwa ni amahumbezi?
Nakayaga. Amahumbezi n'imbaraga bihuza ute? Eh, buriya niba zose turi kumwe imigambi bari imwe twa dufite uburyo turi gukomunikana bya hafi n'imikoranire. Nazo. Anyuma buriya bushobozi bwo kuba zikuriho zitakuruma cyangwa ngo zikwangize mu bundi buryo bwo ubukura. Biriya byo turabivugana nazo. Buriya zarakaye nazo hari ubyo nzicururutsa. Hagakoramo imiti no gukoreshamo abakuru nyine baziyoboye. Buriya ariko urabona niyo yaba ari kandi zifite n'amenyo mwayabonye ari ntoya ari nini. Zira nta mugambi n'umwe wakoresha kugira ngo zituze mushobokane. Bisaba kugira ngo mube muri mu gikorwa muhuriyeho nyine nazo badufitanye gahunda imwe. N'izindi zose zigenda atari ziriya zonyine. Uvuga ngo wenda uretse izi ngizi twabonye ufite hano. Nindi yari yahandi yari yo yose uhuye nayo inyinshi rega inyinshi nizo dukurura mu barozi babarogesha bafite baracishije ziriya inyinshi sizanye nizo kina tubambura tukazizana kuko tuzikeneye dufite mugenzi zazo tukazihamana. Kuri azingana kurijya ubasha kuzitunga kubona icyo usigaburira? Eh, turazitunga turazigaburira. Ni nyamujinya buriya ntago zipfa kurya. Ako nabonye naberekaga ubumara zifite ka kantu kakabiba wakabonye nashyize ku munwa ikagatobora kuntu kahese gapfa. Buranagira mbereka namenye ko ziyafite ziriya ni ingome mu bintu byose bishoboka ariko zikaba na nziza kuko zitegekwa zikanayoborwa yo zageze mu bakurambere banjye. Hanyuma zirya icyo ubusanzwe nyine kugira uzigaburira icyo ubikura he izinyana kuriya kuryo ziticwa n'inzara? Iryo ni ibanga ry'umworozi. Nazo zihazwa n'imyuka n'amahumbezi. Eh, nta kuzigabura nta no kuzitunga. Ziriya zifite uburyo ziboneka ni nk'uko utatse wabona abaturage nk'igihumbi bari hafi aho ukibaza niba bose babaho ngaho. Eh, buriya zira zose siko zihaba. Ushobora kwibaza niba ushobora gufata inzoka zingana kuriya ntagiye n'imikuruma. Ufite imiti ingana gute cyangwa ufite ubushobozi bungana gute? Aho ngiye yanduma yapfa. Wabonye iriya natamiraga ukuntu yamfuhiraga ikagera ikanya ikamanura ibizi buriya na acide yayivagamo yari imaze kuyuzuramo. Nta nzoka igomba kundya. Ubundi icyuya cyanjye nkimara kugera muri zo zumva ari indi mugenzi wazo ni ibisanzwe kuko ntabwo yakumva icyuya cy'umuntu ngo ituze. Niba babonye zinanjye aho zikaryama ukabona zatuje rwose ahubwo zigatuza zitegereje uwazegera umutego wazo. Buriya iyo zindiho ziba zituje zimeze nk'iziri mu birindiro byazo. Ntabwo zanjye namize twinshi nariye twinshi mba umupfumu ubyiyemeje. Umaze igihe mu gisekuru baramuteguriye inzira ihamye. Wariye uduki utwo tuntu uvuze wariye twinshi mu duki haratwo oya ni imiti myinshi utazi nyakatsa ikandagira hejuru ayinnya hejuru byatsi bifatika mu gisekuru bateguye bakageza mu bana babo umuziro bakawuzirura. Noneho tukaza natwe dukomeje iryo hame. Utwo twatsi cyangwa se utwo tuntu wariye watuhawe nande wadukuye nizo mbaraga wenda muri rusange zaturutse? Nizo mu gisekuru ni abakurambere ba kera inzoka za kera mu kinyejana cyahashize zitari ziriya zubu. Gusa ziriya nazo harimo iya kera ziba zigenda zihanirana zisimburana kugeza mu cyuzukuruza cyanjye naho zaza igihari. Kandi ziba zitakiri naho mperereye cyangwa se mu bana bacu mu buzukuru izihari zose zaza ziyobowe n'abakurambere bahozeho kandi bagihari. Imana y'u Rwanda. Umukanya uruvuze uti umupfumu uri umupfumu. Iyo bavuze abapfumu hari ukuntu abantu babyumva mu buryo butandukanye. Ubundi umupfumu ufata nk'umuntu umeze uti wenda wowe uri umuntu ki? Ubundi ijambo umupfumu ni uwishakira inzira agapfumura akamenya ikiri mu ngoma. Gupfumura bitandukanye no gupfundura. Ariko hari udapfundura utanapfumura ushobora kukimena abo babonekamo mu bapfumu rero. Gupfumura aho ubasha kusiba no gusimanganya kandi ukamenya ikirimo imbere kandi ugapfumura utashyizeho umwenge n'undi areba mu mpfumu yiwe nkarebamo nkabona ikirimo nkakubwira nawe urebyemo wakibona nkapfumurisha abakurambere aho utabasha kureba tugapfumura aho turebera kandi utari bubone wowe tukamenya kari mu ngoma.
akejo hazaza nakahashize hanyuma yupfumuye ukavayo susigaharangaye ewo ya ntago nta guhana rangara eh gupfumura ijisho rya mukuru rihinguranya umuzima ubwo wapfumuye umuzima ukamupfumura kareba inyuma ye ngo wabamwangije ushobora kumureba inyuma utamupfumuye utamutoboye gupfumura no gutobora biratandukanye hanyuma wavuze ko harabapfundura hari abapfumura hari n'abasatura cyangwa bakamena wowe urishye muri aho ngaho kwe turapfumura ubundi gupfumura bisobanura gukira umwenge aho wakomye kuba waruri urasobanukirwa gupfundura icyo upfunduye umupfundikizo wagenwe gupfundurwa n'uwabigenewe wenyine gupfumura ukoresha izihe mbaraga rero izo nari nakubajije mu kanya ukoresha izihe mbaraga muri uko gupfumura dukoresha imandwa n'abazimu bahambere hakazamo abakurambere babahagarariye hanyuma umaze igihe kingana ufite iyi miti ituma ukora ibi bintu byose harimo imyaka 32 iciyemo yose irashize ubikora irashije kandi narabisanze mu gisekuru bifatika bihari ninde wabikoraga mu gisekuru kiwanyu ni kwa nyogokuru na sogokuru bari abahigi bajyana impu ibwami zererezwamo umwami icyo biti inkanda imyenda bakenyera bakambara bakana babiru ibwami abiru rero bari ababuzi b'umwami bamubwira ibigiye kuba n'insinzi yabyo cyane baturuka icyango ndumwuzukuru wabo reka baga bazifite zifatika zifite n'abazishinzwe bo ntago ubunani nzagira abagaragu babisigare mu nsigara ari njyewe mwamubahatse cyane cyane nawe waza urazitinya wazazigwa hejuru kuri izi yorosa hano tuye abantu barabizi ntago ari ngombwa ko babimenya keretse mwebwe muhandura kari mu ngoma ntago babizi ariko barabimenya kubera mwebwe nyine mutumenesha amabanga ariko usanga babyakira neza bakanifuza kuzamenya ubwo buhanga sitube nk'igicucu ruganzo baranabizi kuri umupfumu barabizi cyane abantu benshi ngena bahana imbaraga bamwe bakure nabo hafi ariko hafi hano ntago mbona atanye kubaha iyo nyine ubona bakwitwaraho gute nyine nyuma yuko wenda bamenye ko uri umupfumu cyangwa se ufite imbaraga zimeze gutya zingana gutya oya imbunda nayo irambitse hasi bayikinisha n'abana ariko babonyeho yarashe nyine nta nubwo banahegera bakikorera batanayireba ubwo nyine natwe kubera ko tubitwaraho neza nabo bakabona ari amahoro baba batuje cyane ko bazi ko bafite umuntu aho ngaho hafi aho w'igikomangoma ubona basabana bagusabanira cyangwa barakutira iyo ntabarebye nabi turasabana rwose hari igihe umuntu ubona ari mu nzira itari nzima ukamuhanisha ijisho agahita abona ko mwarebana nabi birebye nabi babo baritwararika baritwararika hari icyo ushobora kubatwara oya ntacyo nabatwara kuko nabo baba babizi ariko nabo ntacyo batwara nabi kurusha ariko baba babizi ntabwo banyenzerekera wenda nabo harimo abakugana wenda bakeneye ko hari icyo bafata baraza cyane baraza hari n'abasazi njyangira bakaza kubamfasha kubahambira kubavura bafata tukabaha imiti mu gihe bataroroherwa bagoye bwa mbere indwara zose za gakondo ni indwara zo mu mutwe ariko impamvu b'umusazi ni supide aba afite akagira imbaraga zidasanzwe kandi ikintu cyose akoze na giriyaje ashobora kuyivunisha intoki ubundi we ntaba ari umusazi ahubwo ibyo akora n'imbaraga bikoresha iyo speed niyo yitwa ibisazi ni ibi murimo biba bimukoresha biba byamwongereye imbaraga promediyeri hanyuma kubimukura mukoresha iki kubimukuramo tunyura mu nzira banyuzemo babimuroga kuko turazibona tukazikura ni kwa gupfumura delegite ukamucaho ukamenya aho yabikomoye tugategura imitego bateze yose igashiramo
murakaba muzima uko gukoresha ibyo bakoresheje n'undi ntumukura mu byo bamukizamo ndukamushyiramo ibyawe oya twe dutatu duye dusanze hari ibitungo bakoresheje tudatufata bya bitungo tukafata ibimurimo tukabisubiza mu bitungo n'inkubwe butumwe bahereza abadukurikiye cyane cyane n'abakanzwe n'ibyo ukora cyangwa se n'imbaraga ufite batari no kwiyumvisha ko bishoboka iyo butumwe nabahaho abantu bafite ubushobozi n'imbaraga nyinshi zidasanzwe bazigaragaze kuko azifatanywe yafatwa nk'umurozi yabazikoresha rwihishwa ariko azigaragaje ntago abagaragara nk'uzibangamishiriza umuntu kandi bose babashe kunyarukira kuri karekezi rya mukuru barebe ubuzima bwe bwite kugera mu myaka 120 nzamara bazagende bareba nibasaza bahereza abuzukuru nabo barebe ubuzima bwa karekezi seti kugera ku iherezo babikuye kuzamara imyaka 120 Eh ndabize cyane. Ndabikubwiye. Oya ndabifite mu mitsi ndabyumva. Ntago uzayirenza. Buriya nzoka nitanyira kunjya nzabamaze nka 70. Eh hari ubizageraho. Eh amaraso ari n'imiti bitakiganza cyane. Eh. Ariko mu buzima busanzwe ku bantu bashaka kugira ngo bajye bakurikirana ubuzima bwa karekezi seti rya mukuru shebuja amacumbi bagomba kujya banyarukira kuri karekezi rya mukuru bifatanye karekezi rya mukuru. Eh bakurikirana byinshi mu gihe mutahageze. Yego. Reka mbashe mwese mwakurikiye iki kiganiro nk'uko mwabibonye twasuye karekezi irya mukuru akaba afite imbaraga zidasanzwe nk'uko mwagiye mubibona aho afite ubushobozi bwo kwishyiraho cyangwa se kujya ahantu hamwe n'inzoka nyinshi cyane izo twasanze uyu munsi afite n'izirengeje natubwiye ko ari n'izindi ziri ahandi hatandukanye ngira ngo mabona ko ari imbaraga zidasanzwe no cyatumye tumusura uyu munsi kugira ngo turese kuko ibyo twumvise nibyo n'impamo ngira ngo namwe mwabibonye hari na byinshi yasobanuye turabashimira mwese mano natwe umunsi ku wundi mugakurikira ibiganiro tubagezaho njye mwari kumwe ni ngabo Jean Pasteur